mwivuriro Ever Life nahivurije umwijima mivuriza n'iby'amabanga y'abashakanye bankuraho riraka n'abahanga pe nyuma yo kugira ikibazo cy'imisemburo mike bandangiye ivurira Ever Life ndarigana baramfasha icyo kibazo kiracyemuka nyuma naje kujyana n'umubyeyi wanjye afite ikibazo cya hypertension ubu ngubu ni muzima nashishikariza abantu bafite ibibazo by'imisemburo bigatuma batabyara bigatuma imihango yabo itaza neza nk'uko bikwiye kuba mwagana ivuriro Ever Life bakabafasha nyuma kubw'amahirwe nza kugana ivuriro Ever Life bambaye imiti ndakira neza ubu nta kibazo mfite nari ndwaye prostate Njye narahigireye benshi barivuga imyato ivuriro Ever Life rikorera Nyabugogo rimaze kubukombe mu buryo bwo gutanga imiti y'ibimera itunganyijwe mu buryo bw'ibinini poudre cyangwa liquide uzindi ndwara bavura harimo nko kuribwa igifu ingaruka z'abikinishije zose umwijima asthma sinezite diabete indwara zifata abadamu zose amara ndetse n'abifuza kuva ku biyobyabwenge barabafasha wahamagara cyangwa ukabandikira kuri WhatsApp byiza kandi nuko aho waba uherereye hose aba mu Rwanda cyangwa si mahanga imiti ishobora kuba yakugera kuko bakorana na company zitwara ibicuruzwa Ever Life icyizere cy'ubuzima Intsinzi ni iki bivuze intsinzi abantu benshi batekereza kugira amafaranga kubaka inzu nziza amamodoka ubwamamare imbaraga n'ibindi Muri make umutsinzi ni uwabashije kugera kuri bimwe mu bisa n'ibyo ngibyo nanzeho urugero. Icyo nicyo gisobanuro cy'insinzi kuri benshi. Benshi bakora baharanira kugera kuri ibyo nsobanuye haruguru. Gusa mu byukuri insinzi si icyo ngicyo gusa. Reka turebere hamwe inkuru y'abavandimwe babiri Paul na John. Paul na John ni abavukanye. Bakuriye hamwe babaho ubuzima bumwe barangije kwiga buri wese afata icyerekezo gitandukanye n'icya mugenzi we buri wese yifuzaga kuba umutsinzi mu byo agiyemo John yagiye mu byo gufotora Paul we abona akazi muri bank nyuma y'imyaka itanu Paul yaramaze kubaka inzu ye bwite afite imodoka ndetse mu kazi yarazamuye mu ntera ahembwa neza rwose amafaranga jojoba urebe mu ndorerwamo ya benshi wahita uvuga ko Paul yabaye umutsinzi ukurikije inzozi za benshi kandi koko nibyo ariko nubwo agaragara nk'umutsinzi koko ibi byose yagezeho mu myaka itanu gusa yabigezeho nyuma y'ibitambo yatanze akazi ke byibuze kamutwara amasaha hafi ijana mu cyumweru kuburyo nta mwanya agira wo guhura n'abantu cyangwa inshuti ndetse n'umwanya wo kwiyitaho ubwe ku giti cye wenda ngo akora ako ka siporo atembere se arebe ibyiza nyaburanga ntakagira buri munsi aba afite abakiriya benshi kuburyo nta n'umwanya ajya abona wo kuba yabona inshuti y'umukobwa bakundana nta gihe cyo guteretagira ahubwo rimwe na rimwe abatakumunanira udashira stress n'ibindi bibazo by'amagara gusa mu ndorerwamo ya benshi Paul ni umutsinzi yaragafashe ku rundi ruhande John we yibereye gafotozi fotora arabikunda kandi n'impano ye ntabwo akorera amafaranga menshi ndetse n'ibirakasi byinshi ku buryo rwose we aba afite umwanya uhagije akora amasaha atageze no kuri 30 mu cyumweru ntanze afite nta modoka ariko yiberaho ubuzima bumunejeje akora amasaha make undi mwanya usigaye awukoresha yiyitaho ahura n'inshuti zitandukanye awukoresha yibereye muri siporo ku buryo yifitiye ubuzima buzira umuze awukoresha yisomera ibitabo ndetse akunze no gutembera yirebera ibyiza nyaburanga muri make uvuze kurya isi John arya isi ndetse muri uko guhura n'abantu yahaboneye n'urubavu rwe ubu baritegura kurushinga mu bihe biri imbere gusa mu ndorerwamo ya benshi ugereranyije ubuzima bw'abavandimwe babiri usanga Paul uri gukora muri bank ari we benshi bavuga ko yagafashe kurusha John gafotozi ariko mu by'ukuri yaba John yiyumva nk'aho ari umutsinzi kuko akora ibyo akunze kandi bikamuha umwanya wo kwiyitaho ubwe ku giti cye ndetse na Paul yiyumva nk'umutsinzi kuko inzozi ze n'amafaranga yarayabonye ahembwa neza
ndetse byamufashe gutunga imitungo benshi babifuza mu buzima. Kuri bo bose ni abatsinzi. Ariko muri rubanda Paul ni ugaragara nk'umutsinzi. Ubajije Paul yakubwira ko ari we mutsinzi kurusha John, wanabaza John nawe akakubwira ko ahubwo ari we mutsinzi kurusha Paul. Igihari nuko insinzi ari gatozi buri wese agiriye. Insinzi kuri bamwe no kugira amafaranga menshi, insinzi ku bandi no kuba icyamamare, mu gihe abandi ari ukubona umwanya uhagije wo kwiyitaho bigakomeza gutyo gutyo gutyo. Mu gisobanuro cya nyacyo cy'insinzi, John na Paul bose ni abatsinzi hakurikijwe icyo buri wese yifuje kugeraho. Kubera ko insinzi ni ukugira intego y'icyo wifuza kugeraho mu buzima kandi ukakigeraho. Insinzi ni ukugira inzozi z'ikintu runaka kandi ukazikabye. Bivuze ko itegeko atari rimwe ko buri wese w'umutsinzi aba atunze iki n'iki cyangwa yarageze kuri ibi n'ibi. Si na ngombwa ko uzitwa umutsinzi ari uko wageze ku byo kanaka yagezeho, ahubwo uri umutsinzi kuko wageze ku byo wifuzaga kugeraho. Kuba rero hari wavuze ko kuba ufite amafaranga ukaba ufite inzu n'imodoka ari byo byitwa ubutsinzi, ntibivuze ko ariyo ntego yawe wowe. Ntabwo ariyo ntego ya buri wese. Inzozi zawe ntizigomba kugengwa n'iby'abandi bagutekerezaho. Ibyo ushaka kugeraho ni ibyawe wowe ku giti cyawe, nta wundi ubishinzwe. Ubuzima ni ubwawe si ubwabo. Ntukeneye n'uburenganzira ku wundi muntu ari we wese ngo ukunde witwe ko wabigezeho. Icyo usabwa ni ukubanza kumenya icyo wifuza mu buzima, ukamenya igisobanuro cy'insinzi kuri wowe ku giti cyawe, noneho ukaba ari cyo ukurikira kugeza ukigezeho. Iyo niyo nsinzi, icyo nicyo gisobanuro cy'insinzi.